Nagace gakorerwa mu bucuruzi kabangikanye na kasizwa marangi ahagizwe ka prisone mu gace ka Biryogo barimo kurira yo kwarika ngo nyuma yuko ubuyobozi bubategetse ko bagomba kwitegura nyuma y'iminsi 15 bakaba basohoka mu mazu bari basanzwe bakorera mu bucuruzi ngo bagashaka handi bakorekeza ubucuruzi bwabo. Ibyo bafata nk'imbogamizi dore ko mu bucuruzi ngo na preyavi y'iminsi 15 iteganywa ahubwo itegeko riteganya amezi 3 yo kwitegura. We have been in this business, in this area for the last 1.5 years now. Tumaze igihe dukorera aha, none batubwiye ngo twimuke, tuvaha. Ibi ni ikibazo gikomeye kuri twe. Dukeneye kubanza gutuza, tugashaka handi twakorera, abakiriya bazatubura. Ni ikibazo kuri twe. Aha dukorera, twari tumaze kuhamenyereza abakiriya bazi ko dukorera aha. Amagaraje yo muri Nyamirambo no mu nkengero zayo bari bamaze kumenya aho dukorera batuzi. Guverinoma iri kudusaba ko twakwimuka aha ni ikibazo kuri twe. Ubucuruzi bwacu buzasubira inyuma kubera ko tuzaba turi gushaka ahandi dukorera no kuhamenyereza. Abakiriya twabonaga ba buri munsi turaba tubahombye. Rero uko mbibona n'ubusanzwe icyanya cyahariwe kwigenga kitagerwamo n'ibinyabiziga free zone iri ku ruhande hafaha. Rero aha bahareka bakahaharira ubucuruzi bundi busanzwe. Because already the free zone is there, I think it's more than enough. This area should be left out for the business. That is my view. Ko twe abacuruzi turasaba ko nibuze batwereka ahantu twimukira kubera ko ntago wabwira ngo umuntu ngo genda turajya he tugana gutya ntago bishoboka. Bo bifate barebe icyo batubwira barebe naho batwimurira. Na preyavi bageze baduha iminsi 15 ibaye ntakuka ni ukuvuga ngo twebwe dufitemo ikibazo ntago dufite ahantu tugomba kujya. Bo bareba ahantu bagomba kudushyira nk'abacuruzi nibuze twese tuvuga tuti turimutse turagiye. Ni ntago twanze kugenda ariko naho tujya ntawo dufite ho kujya munyeye dufite barashaka kwasiga marangi ngo kandi bakaduha preyavi kandi batarize babiduteguza ngo y'iminsi 15 ingaruka byatugeraho hari igihe usanga warishyuye nyirinzu nk'umwaka umwe cyangwa imyaka ibiri cyangwa se warafashe na credit y'igihe kirekire nk'imyaka 5 hanyuma ikindi buriya kugira ngo baguhe preyavi cyangwa bakore kino kintu baba bakoreka naho ujya ubuse bagufata bagubira ngo genda wimuke ujye he. Ndumva icyifuzo mfite wenda badutegurira urabona nkari yahabaye hari isoko bahatwubakira inzu wenda bakabaho batugira bakadukusanyiriza amara ko watugeza akari ho wenda twakorera ku murongo wa telefone. Umunyamabanga nshingwa bikorwa aka kagari ka Biryogo yavuze ko nta mucuruzi bigeze baha preyavi y'iminsi 15 ahubwo ko byaje nk'igitekerezo mu nteko rusange y'abaturage bakifuza ko aka gace kabangikanye na kaka prisone nako kakabaye gasigwa amarange ariko ngo bitangwa nk'icyifuzo ntabwo byagizwe itegeko. Turifuza ko guturuka aho ruguru kumanuka kugeza kiriya harayo hose hakabaye ka free zone hakaba igice gihariwe ibyo kurya amaresitora amakantine amatevera ahantu umuntu ashobora kuza akabona ikintu cyo kurya tukabasha kumenya security yabo urana afite internet afite ibintu byose mbese hakava ako kajagari n'umuntu waje gushaka icyo kurya ntagira icyo kikango cy'abo bantu baba bari aho ngaho bakanika bahanagura moto bagira bati naho ngaho igitekerezo rero cyavuye. So dufatanyije nabo n'abadufasha ku mujyi wa Kigali n'ubundi baratwemerera baratubwira ati nimba ari uko bimeze birashoboka ko rwose twabafasha ahantu naho bakagira gute hagasigwa ndetse banaduha n'igihe batubwira ko mu hagati mu kwezi kwa karindwi kututangiye bazaza gusiga hagasigwa noneho naho hagasa n'ahandi noneho rero icyo twakoze mu nteko twabwiye abantu tuti dore igitekerezo dore Biryogo dushaka ko iba transforme muri ubwo buryo ibintu bikava mu kajagari tukagira ibintu bisa neza ntabwo twababwiye ngo tubahaye iminsi oya nta muntu wahaye umuntu iminsi nta n'ubwo binashoboka ko wabwira umuntu ngo iminsi 15 cyangwa se ngo 5 cyangwa 10 ngo ube wavuye mu nzu wakodesheje. Mu gihe umunyamabanga nshingwa bikorwa aka kagari avuga ibi
Ntabwo avuga rumwe n'aba bacuruzi kuko bo bavuga ko byamaze gufatwa nk'itegeko bagasaba ko hakabanje gushaka aho bakabaye berekezwa kuko batarwanya igitekerezo cy'ubuyobozi ngariko nabo ntibakomwe mu nkokora kuko batanga imisoro nk'abandi bacuruzi bakagombye guhabwa agaciro ibyo bakora bigakorwa hakurikije icy'itegeko riteganya. BTN TV mu murenge wa Nyarugenge mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi Papi. Bitezi manuka n'ubu nta umotari ubonye ukuyemo n'abaturage batuye mu murenge wa Muhima bakomeje gutabaza bavuga ko agahanda kavara fureshi gafatanya Bugogo ngo bitewe na rigori ica imbere y'amaduka ngo baje kubakisha ibitindo by'ibiti gusa bitewe n'ibinyabiziga bihaca ibi biti bikaza gusaza byose bikaroboka. Abaturage bahakoresha amanywa nijoro bagomeza kugenda bahavunikira ndetse na moto zabo zitura muri iyi rigori aho bavuga ko ngo ibi ngibi bikomeje kugenda bibabangamira cyane. Kiraro kite cyarapfuye mbere cyari kizima ariko cyarapfuye gikeneye gukorwa hari himbaho zigenda zisenyuka zisenyuka zikigikeneye gukorwa rero bezi manuka n'ubu nta umotari ubonye ukuyemo arabanga hano haca abantu benshi haca abantu benshi kuko uyu muhanda wepfo ntabwo bakunda kuwuca bakunda kwicira hano abaturage urebye birangiza ubuzima bw'abantu kuko hari mu cyo kinini cyane baragwamo kenshi ngira ngo umwanya uhageze nawe urabureba ni abantu benshi cyane ni moto nyinshi n'abantu mbese urebye ni ihuriro rye niho abantu benshi bamanuka hari abava mu mujyi hari abazamuka abantu benshi niho bagira benshi cyane ngo rero kubera urujya n'uruza rwa bino binyabiziga bamanuka babonye ko ari umuhanda bagera hano bagasanga umuhanda ni moto kandi bakoze urugendo rurerure muri ino minsi kubera kugurura kiriya kiraro cya Nyabugogo no gufungwa k'umuhanda wo kuri Yamaha imodoka zikoresha uwo muhanda zagera hano zasanga ari moto moto zikaba nyinshi nazo zakurikiye zizi ko ari umuhanda gusubirayo bikanga ingaruka ni nyinshi kubera ko ari abanyamaguru hari n'abo b'ibinyabiziga bahageze bashobora kugwamo. Aba baturage kandi bakomeza basaba ubuyobozi ko iyi rigori yakubakwa neza ndetse n'ahangaha hangiritse bakaba bahasana kugira ngo ubuzima bw'abaturage nibukomeze kugenda buhangirikira. Turifuza ko mwadukora ubuvugizi ku murenge wa Muhima bakawukora bakagikora. Turifuza rwose ko mwadukora ubuvugizi ahantu bakahakora neza. Icyifuzo cya mbere ni uko habonetse ubuyobozi bw'akarere cyangwa abafite ubwubatsi mu nshingano zabo ibikorwa remezo badufasha hakaboneka gusanwa mu buryo burambye. Mukandori Garase n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Muhima we yatangarije BTN TV ko umujyi wa Kigali wari waraje kubasura ngo bemerera ko ugiye kububakira ahahangiritse ngo gusa ubu buyobozi bw'umurenge bugiye kongera bubaze umujyi wa Kigali aho bigeze ngo nibasanga bikirimo gutinda barebe ko bafatanye na PSF ngo babe bahakora kugira ngo abava cyangwa bajya Nyabugogo bagomeze kugenda nta mbogamizi. Umujyi wa Kigali wari wahasuye batwemereye ko bagiye kuhakora ariko ndimo kubona bitinda kugira ngo n'ubundi n'ahambere natwe abacuruzi bahakorera bishakamo ubushobozi barahakora yewe numva aho bacyo twajyamo kwegera ndaza kubaza umujyi wa Kigali yeze ntinumva bitari vuba dukorane na PSF yahari ahantu yaba abacuruzi bacururiza aha abari abagenda muri aka gahanda niho bakomeza kugenda basaba ubutabazi bwihuse cyane ko na BTN TV ikiri aha ngaha hakomeje kugenda hagaragara bamwe bagenda bagwa muri iyi rigori kandi ndende aho bahera bavuga ko bakwiwe gufashwa mu maguru mashya. Ngendije Hamira dukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.